Jerry umucengezi ku buryo mufata ibintu uza mukansora gute na ndasorwa hano nipingu cyangwa ndashwe nakindi onu afande wandika ibyo wandika nakindi nakunsora nk'inkuru muraze mutugira ngo dusore ibintu turajya hehe ubundi Nabana wo mu muryango wa mukunda kuvuga Auguste umaze imyaka igera kuri 19 afungiye muri gereza ya Mageragere kuri ubu ngubu bakaba bari batuye mu murenge wa Muhima mu kagari k'Amahoro iyi nzu bari batuyemo ngo yari imaze igihe kingana n'imyaka ibiri itejwe cyamunara ndetse n'uwayiguze muri cyamunara nawe yaramaze kuyibonera ibyangombwa byuzuye Kuri uyu wa kane nibwo uyu muturage waguze iyi nzu yaraje kuyiheshwa n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze iz'umutekano ndetse n'umuhesha w'inkiko ariko bahageze abana bamukunda kuvuga Auguste iyi nzu banga kuyivamo bababera ibamba nk'uko uyu mwana wavugiraga mu nzu yikingiranyemo ndetse na bagenzi be babigarukagaho muri aya magambo Akiro iburizwamo byanzwe na karere ka Nyarugenge mu ngingo bihitezwa cyamunara w'umubaye hategekwa priyave nababwiye ko ntayo nabonye njye na priyave nigeze mbona yo kunsohora mu nzu umutungo utari uwanjye mureba ibyo naberetse naberetse amarangiza rubanza mumbwira ko nta gaciro gifite hari haratejwe cyamunara urumva rero mujye ku ngingo zombi mubanze murebe nimba nari abakodesheje nibyo hantu hatejwe cyamunara ngo nabibonye ku nyandiko nibyo biremewe ahubwo se njye murama mwanya cy'inge ndimbobo ndinzerereza Jerry umucengezi ku buryo mufata ibintu uza mukansora gute na ndasorwa hano nipingu cyangwa ndashwe nakindi onu afande wandika ibyo wandika nakindi Gusa bamwe mu baturage bagaye igikorwa cyakozwe n'ubuyobozi ngo kuko mbere yo kuza kuba babakura muri iyi nzu babagamo ngo bagakwiye kubanza bakabamenyesha ndetse bakaba banabaha igihe narengwa cy'iminsi 15 cyo kuba bamaze kuva muri iyi nzu Ndabona gusa leta yakurikije amategeko nyine impapuro ziragaragara yuko hari umuntu waguze muri cyamunara hanyuma mitasika nakorwa byose bya twabibonye ariko bari guhabwa igihe nibura cyo gusohoka kuko kigaragaracyo impapuro zo ziragaragaza yuko rwose ibyo harimo kuri njye iki kibazo nyimara kubona yuko abana bagiye gusohorwa nago byanshimishije ndabona bibi byambabaje kuko impamvu bano bana bari guteguzwa ariko ntibategujwe ngo bahabwe nibura niyo bari kuba hano ko kwezi bati tubahaye ukwezi tubahaye igihe aho kuzo gasohora ibintu hanze ukagashyira hanze ntago ari byiza rwose ko ntago byanshimishije pe Ku ruhande rwa Metere Mukarusanga Francine umwe mu bari baje guhesha iyi nzu nyirayo nawe yabigarutseho muri ubu buryo twa Metere Mukarusanga Francine igikorwa nyirizina turimo hano umugabo witwa Ntabanganya Imana Richard yaguze umutungo uyu mutungo mureba hano muri cyamunara 2021 mu kwezi kwa 11 ku itariki 16 arawegukana nyuma y'icyo gikorwa rero yawiyandikishijeho ahabwa mitasiyo biturutse kuri cyamunara yakozwe yatsindiyemo Uyu munsi rero twaje kumuhesha umutungo we dusohora wari mu nzu. Mu magambo y'abaturage bavuga ko ubwo hatezwaga cyamunari inzu ngo hari amafaranga agera kuri miliyoni yari yasigaye ndetse bakanayijyana muri aka kagari k'Amahoro ngo aba bana bazabe bajya kuyafatayo ariko akaba yarajwe gutwarwa n'abo mu muryango w'uyu mukunda kuvuga Auguste ari byo umunyamabanga nshingwa w'ikorwa wa musigire ikitegetse Venusti w'aka kagari yagarutseho ndetse agaruka no kuri iyo gikorwa muri rusange gusohora umuturage nta nteguzi muhaye bari yabana bahawe integuza cyangwa se priyave ya meza 6 bahawe kopi haba mudugudu na nura metere wo kurangiza urunura metere Alfonsine nawe yarayizaniye yabaye priyave ya meza 6 yanditse official byemewe n'amategeko wende iyo miliyoni ibikwa ku kagari se ntagari njye waruyoboye kano kagari hari undi wari uhari ayoboye akagari ariko amakuru mfite yafatika nahawe n'abari babanje hangaha nuko ayo mafaranga miliyoni yafashwe na banyirasenge babe arabana barayajyana nibo bayatwaye Byeme n'amategeko bandika yuko batwaye n'inyandiko zigaragaza ko bayatwaye zirahari mu masaha y'umugoroba ubwo umunyamakuru wa BTN TV yateguraga iyi nkuru nuko byarangiye ubuyobozi bwari buje gutanga iyi nzu buyihanyira yo ngo byarangiye aba bana babahaye iminsi 15 yo kuba bakwitegura ngendeje Khami Iradukunda iyi ni BTN TV ni mukanse njumva koreta utuye mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi
mu mudugudu wa Rugogo mu kagari ka Kabagesera ho mu murenge wa Runda ukomeje gutabaza biturutse kuba imitungo yo kuri ubu ari kugenda yamburwa nk'uko asobanura iby'iki kibazo cy'ubwo twavuganaga ku murongo wa telefone ubutaka bwanjye nagiye gufata ubutaka bwanjye gufatuza tanga ubutaka bwanjye mu hafye ku ngo muri mashini ngo biragaragara yuko ngo hari ahantu ngo yatwaye kibazo mfite kuba umukecuru yaraburanye n'umukasana we bagatsindagurana mu bunzi umukecuru akamutsinda yari akiriho imusambira nabwo akamutsinda urubanza rwagiye rimusambira ukanga kurangira noneho njye ikibazo naje kugira ni uko nyina ndayisabye umuhesha w'inkiko yaje kurangiza urubanza aje kururangiza shituka ibyanjye byose baruhaye babihaye mu kase kuri Valeria yari harimo n'inzu umugabo wanjye asize yansizemo ariyo yingiye ubwo nk'ubwo nyina ndayisabye arangiza urubanza noneho yandika tombora akoresha tombora amaze gukoresha tombora aravuga ati aho umuntu ari butombore niho nubundi ari buherere mu kase kuri Valeria yaherere yahinzu yanjye yubatse umugabo wanjye yansizemo ubwo ngubwo twebwe baduherereza aho twagurishije nuko nguko ibintu byagenze ariko kuva icyo gihe nyina ndasabye arangiza urubanza induru ni nyinshi muri isambu ibikomere abantu barakomereka buri munsi nta mahoro mbese dufite ntayo akomeza asaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya kugira ngo uyu mutungo ashobore kuba yakongera kuwusubirana yarubone gasaba kurenganurwa kuw'umugabo yaransigiye abana batanu none bakaba bari kumpagurutsa ngo ningende n'abo bana ariko ubundi ndagenda n'abo bana ndabajyana hehe kandi aho bicaye ari kwasa inzego z'ubuyobozi barambwiye ngo bo nta kintu babikoraho ngo kereze ngo ngo mu rukiko ngo rw'umuhanga ngo rw'umubari ni ukugumya kunyirukankana gusa nta kintu ni njyewe ugifitete ahubwo niba ukuntu urukiko rwagiye kuntangira umutungo w'umugabo wanjye ni nawo w'abana be yasize kandi umusaza arapfuye nta kibazo gihari ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi ariwe Dr. Nahayo Silver ntibyadushobokera ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye akaba atigeza abusubiza ibyatumye tuvugana n'umuyobozi w'aka kagari ka Kabagesera tugira ngo twumve niba iby'iki kibazo akizi nawe amaze kumva ibyo tumubwiye maze atubwira ko agiye kugikurikirana gusa ukurikije irisiragizwa mu kanseri nyumva ko leta ari gukorerwa n'inzego z'ubuyobozi ntawatinya kuvuga ko iyi mitungo atazigera yibona Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda aba baturage bavuga ko bishyize mu bagakuru umuriro w'amashanyarazi muri aka kagari ka Muhororo nyamara ngo baracyakora ibirometero bajya gushyira umuriro muri telefoni zabo ndetse no kwiyogosha mu bice bitandukanye ku mugoroba bigeze ngo ntabwo bacana kuko ngo bose babura umuriro kugoshaho naho gushugwana n'amamashini no kugosha nyine ugenda ugaruka kugura hari n'abatagura n'amateleviziyo cyangwa radiyo kubera ko birashya kubera umuriro uzugenda nyine hari ku Muhororo hari amamashini asika imyaka iyo bayafunguye nyine uhita hano uhita tubura nk'ubwo umuriro wiyongereye henda natwe urubyiruko twakagura n'uburyo dukora nyine twakagura imikorere kuko ari business nyinshi tudashobora gukora bitewe n'umuriro mukeya ukumva niba umuntu yashyira akamashini gasekura isombe ntigakore ukaba utazana imashini yenda ngo ube wakora zira zibaza ube washyira ibarizo urumva nyine ni ikibazo kubera umuriro mukeya amasinga ariho ni nk'umurimbo kabisa kuko uyu muriro dufite ntabwo wahagurutsa keto hano bashyizeho keto hano iyi karitsiye yose umuriro uhita ugenda hari aho ubutare icyifuzo cyabo ni uko umuriro wakongerwa bakabukoresha mu bikorwa byo kwiteza imbere ndetse bagacana bakaruhuka gutsiba ibikuta kubera icuraburindi icyifuzo twumva bakadushyire nka transfer n'ubundi nayo izi kunganira indi hari umuriro yenda ukiyongera nuko baduha ga transfer umva z'umuntu atazana n'akamashini gasekura isombe umuyobozi wa rege mu karere ka Nyamasheke Gasigwa Land Fred avuga ko ari umushinga wo kongera umuriro mu bice bitandukanye bifite umuriro muke ku buryo mu kwezi kwa munani mu 2024 abaturage batazongera kugira icyo kibazo yari hari ntazari proje ihari yatangiye no gukora yo ku bita Luwapu ni Luwapu bisobanura Rwanda Universal Electricity Access Program ni gahunda rero yo gukwirakwiza amashanyarazi aho atageze mu karere noneho no kuvugurura ya miyoboro y'amashanyarazi itameze neza dore itujuje ubuziranenge ni ukuvuga ngo hari imiyoboro dufite iba ifite imiriro mukeya uburyo abaturage nka nijoro
murubura kandi ukongera kugaruka mu masaha wenda akuze rero iyo gahunda irahari yanatangiye mu karere ka Nyamasheke ku buryo izarangirana no mu kwezi kwa munani mwakuta kuvuga ngo ari imidugudu myinshi ishoboka twagerageje gushyiramo iyo gahunda uburyo myinshi mu karere idafite amashanyarazi yafite hari n'indi midugudu myinshi ifite amashanyarazi nayo ngaho nyine atuje ubuziranenge bizaba byarakemutse kandi n'ahandi hose na nyuma yaho hari n'izindi gahunda hari izindi porogaramu zizakomeza zo gukora rehabilitation kuvuga ngo kuvugurura ya miyoboro nyine tuje ubuziranenge bizakomeza ariko imyinshi muri iyi gahunda ya RUWAP igiye gukorwa Nyamasheke kigeze kuri 72 n'ibice 5 ku ijana kugeza ubu akarere ka Nyamasheke kari ku gipimo cya 72 n'ibice 6 cy'abaturage bafite umuriro w'amashanyarazi mu gihe gahunda ya leta ruko muri 2024 abanyarwanda bazaba bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi ku gipimo cy'ijana ku ijana Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke.